Mbona iri kujya rikavaho mwa. Agacari kongeye kishyireho. Niko mwa. Iragarutse. Jya. Nongere ndebe bariya bana ngo ni ba Shine Comedy. Ku maraso yo kutabaza bya gasuku gusa. Suku Shine, okay, Shine namubonye. Ese bite se sha? Meze neza. Ni neza mwana, none si andi makuru kawe. Sha, ibiceri byarabuze pe. Yebere ku kawifi, amafaranga se yaburiye he mwanjye ko nayabonye? Wenda ndabona ubu usigaye ari umukire ubu. Amafaranga si amafaranga njye mba nanjye mba naje bakabona. Ariko baje kuvumba ntabwo uzagurira. Ko nayo akagura kimwe. Ubukene bwe twese bwatugezeho. Ngo si karande. Uvuze? Ubukene bwese twese bwatugezeho. Uzi ubundi twabona amafaranga tubu byaba bigenze. Wowe mbwire nyine nabwo we turebe ko twayabona. Ubundi wakirwa wicaye gutyo ukayabona ubundi uba ngo. Ngira ndetse wicaye njye kumba n'ibyo. Cyeka icyo gitelefone ukigurishije. Ndangira umukiriya se. Ubwo se twakigurishije akaba aribwo tubona amafaranga. Tubakigurisha ndetse. Umusore wawe bakijyana ku kiryabarezi bakakigura. Yabaze. Hariya mu gihanja hose barazigura rwose. Yanjye se bagura telefone. Nta kosa nk'utanyitayeho. Baza ufunga ibyo bintu uganire nanjye wabishobora. Nambwira. Ujye kuyigurisha we hariya mu gihanja. Wapi ntago ngiye wapi ngo se mari kabisa. N'ubundi yari akabiri itigomane. I'm very stupid. I'm very foolish. Mukiyanja se bagura telefone ngizi ngizi. Purchase your tracks today. Sharifu, bimeze bite? Neza cyane. Ndabona uri gukoresha wifi. Amafaranga se kabuze wa muhungu wanjye. Ariko nishimye sha. Nese wicaye ahangaha urakaye njye hari ubwo ngusanze uri kurira. Wavuze bitya rero ugende kandi nta mwanya mfite wo kwivanga. Njye amafaranga Nanjye nasuranzanye. Ashize none. Niba wabuze amafaranga ni akazi kawe. Twebwe mani ngiye amafaranga bitarenze bite wowe ufite ayahe mafaranga mwana? Amafaranga sigura. Ngaho turebe rero. Nyine urabona njye nabura amafaranga. Gusa ngaho Eh, ntari bibuhuze muri ibyo bintu byawe. You be mumu. You think say you dey wise? You are a mumu man. Nta iwacu nta muntu wigeze yiyahura, iwanyu bariyahuye se? Shagenzi benshi biyahuye. Ni mu biki? Amafaranga yabuze kaka, amafaranga ngiye nyafite. Aya ni amafaranga yose y'u Rwanda. Njye mbona abagabo Wawe wabuze amafaranga uyu haracya. Wowe buretse gato amafaranga buretse gato. Have ibi ntabwo ari Ariko si njye ureba ukareba Ni satani, reka mbwire ntuze we, reka mbwire njye ndakubwiye ngo satani ni ibiremwa by'Imana yashyizeho. Amafaranga uragenda nagutse njye nayavuze undi mideni ngo ngagufatirane. Ese byaba ujya ngo mbe mugwaye 1000 tani. Yame yose. Oya njyewe wowe ugenda ejo uzagaruka uzansanga ahangaha. Nako ejo nzagusanga mu kazi kawe unyishyure. Kuko njye nahora mbona mbuze abantu ngende banyishyure. Ntabwo byakunda njye. Kubona umwanya ngo umwanya wawe kubona ugaze amafaranga uheza umuntu akagenda akajya akagira ute ntakwishyure. Ubu mfatiranye uramfatiranye. Ujya kugufatirana gute? You be mumu. Cyangwa uzanye zanze n'ahangaha none. Uyame. Zana. Purchase your tracks today. Nubwo wasigaye iki? Nese ko yabitse kandi Usigaye kuyishyura n'aganjye. Agomba amafaranga ndaguhereza. Aha reka nkwereke. Iwacu nta muntu Kanze wigeze nyishuke yiyahura, iwanyu nshake ikintu bariyahuye. nyibeshye gihite kiyata n'ubundi ndayisubiza. Dore inzoka. Dore inzoka mwana. Ihehe. Dore ngiyi, dore ngiyi. Ntabwo ari inzoka. Ntabwo ari inzoka, ni amafaranga. Dore imbwa mwana. You think say you dey wise? Nakize nakize. Purchase your tracks today. Umwana. Umwana w'i Kigali n'umuzi ntabwo nyine. Ndayatsindiye.